hanyuma rero kugira ngo usome umuntu tuvuge uragiye ugiye gusura umuntu wawe cyangwa se n'umugabo wawe mubana rero ibintu byiza ni uko uhura n'umuntu wawe mukaganira mukarebana mukaganira neza ushobora gutangira umusoma akabizu kamwe ukamureba mu maso biterwa n'ukuntu muba murebana ukamusoma nyine mu buryo bwiza ntabwo ugiye guhita umusoma ngo uhite woherezeyo ururimi urucishe hirya no hino ashobora no kururuma usanzwe ugiye koherezayo ururimi nawe ugasanga nawe si ibintu azi akurumye waba ushaka iki ni gake gake bitewe n'uko umuntu ameze noneho hari n'umuntu ukunda gusomana afata ino minwa yonyine atarinze azana ibindi bintu nyine bya hato na hato keretse iyo mugiye mumenyeranye noneho ibaze ko hari umuntu ushobora ibaze usomanye nk'umuntu urumva akifata ngo hari abantu ngo bazi ngo kuba ngo umukunda cyane ngo ashobora kuzana amacanwe ngo akayaguha Arabivuze rumva neza birangije ni ukuri ko Imana akaba akubwiye ngo ngo nutayanywa ngo rwose Muraho neza nizere ko meze neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye bigize isi ndabahobereye cyane abantu mu nkunda nanjye ndabakunda cyane ngenda mbona uburyo mu nkunda abo duhura mu nzira he hose ni ukuri ko Imana nanjye urukundo munyereka ndarwishimira pe nta muntu umwe nizera nta n'umuntu wanga abantu bamukunda ariko noneho by'akarusho njye nkunda umuntu umbwira ko nkunda birankomeza nkomeje kubashimira uburyo mukomeje gukora subscribe comment niba uri mushyashya hano ukaba ukunda ibiganiro byanjye kora kuri ako kantu kugira ngo ujye uba mu bantu bambere bareba ibiganiro byanjye utarinze kujya gushakisha ngo Clarisse TV show sibyo ntazashiraho akantu ukeneye mu buzima ugasanga kagucitse kora ko utahise ubona ko nasohoye icyo kiganiro so uyu munsi rero ibintu byanyu byo kwivugisha ngo ibiki n'ibiki ngo amasoni ngiki ubu ngubu uyu munsi ikiganiro ngiye kwivugiraho ngiye kuvuga ku kiganiro nako tugiye kwiganirira je namwe nubwo tutari kumwe ariko muri comment mumpa ibitekerezo mukanyunganira mukambwira ko mubyumva ikintu rero ngiye kuvuga ku bantu urumva uburyo musomanamo cyangwa se twe dusomana gute rero buriya abantu benshi bazi ko urumva abantu benshi bazi ko gusomana narukuza ugasoma umuntu ukawamu donc reka ni cyo kintu nyine nababwiraga tugiye kwivugiraho namwe icyo muza kunyemerera muraza kumpa muri comment mumbwire ngo ahangaha wibeshye kuko ngiye ibintu mba ndi kuvuga njye mbabwira ngo ntago aruko mbizi 100%. Hari n'igihe nshobora no kuba ntanabizi wenda 85% ariko njyewe mba mvuga uko ngiye mbizi namwe mugomba kumbwira uko mubizi mukanambwira muti hariya wibeshye twe tubigenza gutya kandi twabonye bikora sibyo nanjye rega nkazagerageza ariko se mwagiye mumenya ko nanjye ari utuntu mwambwira nanjye nkumva ni sawa hari n'itundi namwe mushira muri comment undi muntu yarakeneye kumva hari n'abantu bajya bamfasha muri comment ugasanga hari nk'umuntu baje nk'ikintu hasanga hari nka mugenzi wanjye w'umurushiti wanjye kuri nyine mwe muri mwebwe yansubirije kamwe akavuga ngo gutya na gutya nyine nawe ukabyumva kandi nawe bireba nkabona nibyo nkanga kwirirwa nyine nsubiza nkahita nshiraho akantu k'agatima nyine mwereka ko ibyo bintu nabibonye bimeze neza buri muntu wese niyo mpamvu iyo ngiye kuri comment zanjye ngerageza n'uwo ntasubije nshiraho karagatima kugira ngo abone ko message yewe nayibonye kandi abantu bakunda kundeba cyane noneho hari umuntu nzi neza ko muri comment zanjye utaburamo uko byagenda kose ndabakunda cyane pe hari nk'abantu b'inkora mutima bavuga bati inara abantu bareba wenda ntibandike comment kuko biterwa n'umuntu agwa n'umuntu ureba akavuga uti bana hangana nashizeho comment ngo mwereke ko Clarisse mushigikiye shana ukuri ko Imana iby'agaciro mbiha agaciro kandi murankomeza so rero umva mbabwire buriya mu buryo bwo gusomana hari uburyo ushobora gusomamo umuntu rwose ntazifuze kongera gusomana nawe ndi kuvuga ku muntu mukundana cyane cyane akenshi tuzi neza ko muri couple akenshi wenda abantu bashobora kubana batararyamana ariko sinibaza abantu bashobora kubana batarasomana byibuze wenda bashobora kuba batarasomanye bimwe
ariko wenda barasomanye wenda nk'akabizu ka gutyo. So rero ikintu njye ngiye kubabwira, ese gusomana ubundi kwiza kuri wowe wumva ari bimeze bite bitewe n'ibikunyura? Njye rero ngiye kuvuga uko ngiye mbyumva kandi mbona ari byiza, ariko nawe uze kunyandikira umbwira ngiye binyura ni ibi ngibi kandi nkunda ko bigenda gutya, iryo wasanga hari undi muntu ubikora nabi. Rero naga ibintu byose twe tuba tubizi 100%, ariko tugomba kubivuga uko tubizimo gake. Hanyuma rero gusomana, hari umuntu ugusoma, mana yanjye, ntago bivuze ko gusoma umuntu ari ukuzana amacandwe ukayuzuza ahantu hose. Ari umuntu usomana nyine ugasanga amacandwe yujuje he mu maso he, biki byose he. Muraza kubivuga muri comment. None cyane cyane umuntu utabizi, buriya abakobwa bafite ukuntu baba ari abanyamugimo cyane kuruta abahungu, cyangwa ugasanga nk'umuhungu ni umunyamujyi cyane kurusha umukobwa agiye kubitangiza ibyo bintu. Rero ngewe ukuntu mbyumva gusomana kwiza nuko mbere na mbere, urumva, mbere na mbere urabanza ugashira umuntu muri mood, niba ari umushuti wawe, niba ari umusheri wawe, nyine ntabwo ari umushuti usanzwe, ni umusheri wawe cyangwa umufiance wawe, sibyo? Bitewe nuko mwebwe mwemeranywa ko mukundana, bitewe nuko musanzwe mubizi neza ko ibyo ngibyo nta kibazo, nta kibabangamiye. Hanyuma rero kugira ngo usome umuntu, tuvuge uragiye ugiye gusura umuntu wawe cyangwa se n'umugabo wawe mubana, mba numva nyine ntago nyine nababwira ngo tumana gutya na gutya, ariko byibuze iby'ingenzi niba ugiye nko gusoma umuntu wawe ukunda, ntago ugenda ngo uhite umwitura ngo uhite umusoma. Wenda hari bizu isanzwe wanze ugasoma umuntu ukimusuza nyine ukamubwira, ukamakasantara, ukamubwira ati bite umeze neza, mukicara mukaganira, akakwakira, yamara kukwakira mukaganira. Noneho rero bumva abantu ari babiri, hari ukuntu mushaka bitewe n'ibigano mushaka kwa mugiranye, cyangwa se na muri mu cyumba muri mariye, gihe abantu baba batari mariye ariko bakaganira mu cyumba nta bindi bintu wenda, ariko ari abantu baganira. Hari n'igihe ushobora gukundana n'umuhungu ufite sara ari cyo cyumba, nyine chambrette, siko bajya babyita se, umukundana akaba ariho hantu ushyikira. So rero cyangwa se umukobwa wenda yibana akaba ariho hantu ushyikira, ubwo rero mugomba kubanza kuganira. Ntabwo icyo gihe uhita ugenda ngo uhite umusoma ngo ukiri banza mukaganira, ukabanza ukanamenya uko meze, amakuru yese mu muhanda byagenze bite, wageze amahoro. Uko mugenda muganira rero hari uburyo ki gusomana biza atari ibintu nyine ku buryo umuntu n'ukuri kw'Imana niyo mwaba mwarashukanye, niyo mwakwangana, yazavuga ati umva nkubwize ukuri sha, nubwo yagize biriya yarazi gusomana pe. Ukamusigira nyine ako kantu, ariko si byiza ko wakamusigira ngo byakabaye byiza uwo muntu akagumanya akavuga ati uyu niwe wanjye ngomba kugumana, sibyo? Ariko nyine kumvisha ukuntu hari igihe ushobora gusoma umuntu bikaba intandaro ahubwo yo kuvuga ati mana yanjye uyu we, cyangwa aba atagukunze cyane. Ibyo nako hari uburyo gusomana nabyo bikurura umuntu. Ikindi hari uburyo ushobora gusomamo umuntu aba atagukunda cyane, atari ibintu yashizemo umuhate, shaka abona nta mwanya azabona kubikwigisha n'ibiki, ariko ari umuntu ugukunda agenda abikwigisha gake gake. Hari n'abantu babyanga, ariko akenshi abantu babyanga ni abantu baba bakibitangira mbere, cyangwa avuga ati abantu bose siko mwari mumeze. Mutu siko wari umeze. Ziriya nsomano kera zikiza umuntu avuga ati jewe ano ikintu gisekeje ari igihe urumva. Rero ibintu byiza ni uko uhura n'umuntu wawe mukaganira, mukarebana, mukaganira neza. Ushobora gutangira umusoma akabizu kamwe, ukamureba mu maso, biterwa n'ukuntu muba murebana, ukamusoma nyine mu buryo bwiza. Ntabwo ugiye guhita umusoma ngo uhite woherezayo ururimi urucishe hirya no hino, ashobora no kururuma. Usanzwe ugiye koherezayo ururimi nawe ugasanga nawe si ibintu azi, akurumye waba ushaka iki.
ni gake gake bitewe n'uko umuntu ameze. Noneho uko mugenda kwanza munamenyerana niko ugenda umenya ikintu umuntu akunda. No mu gusomana buriya hari umuntu ushaka gusoma akunda yenda kumuha ururimi, hari n'udakunda ko ariko barayagishano karaza gusakara. Urumva okay, nubwo twabigize nyamara ibintu biri bya blague, ariko ngema ndi kuvuga ibintu byanyabyo. Hari umuntu nyine ukunda mbese iyo gusomana nyine hari uburyo nyine hari insomano nyinshi zirenga niba ari zingahe sinzibuka, ariko nyine ntago naza n'umugabo wanjye ngo mbereke ngo dusomana gutya na gutya na gutya, ariko cye hari ibintu uzajya mbabwira bitari ngombwa ko mbereka mukabyumva. Rero ntago ari ngombwa nyine, hari umuntu ukunda nyine gusomana gutya, hari n'umuntu ukunda gusomana afata ino minwa yonyine atarinze azana ibindi bintu nyine bya hato na hato, keretse iyo mugiye mumenyeranye. Noneho ibaze ko hari umuntu ushobora ibaze usomanye nk'umuntu, urumva akifata ngo hari abantu ngo bazi ngo kuba ngo umukunda cyane ngo ashaka kuzana amacandwe ngo akayaguha. Arabivuze numva neza birangije. Nukuri ko Imana akaba akubwiye ngo ngo nutayanywa ngo rwose nkunda umuntu nk'uwo rwose igihe ibyo gisi nabigushyigikira waba umukunda akajana. Ibintu by'umuntu uzana ibintu nk'ibyo gusa ibyo ni ibiki ngo ntabwo ari urukundo. Mukwiye gusomana neza, ntabwo bivuze ngo niba umusomye wese uzane amacandwe yawe yose yamushizeho, cyangwa se gusomana kwiza ntabwo ari ugusoma umuntu ngo ugiye ngo gusoma ngo hano ngo uri kumurigata hana ibyo se ni ibiki. Wese uri kumwoza mu maso. Hari uburyo ushobora no kwijisha ugasoma nk'aha ku gahanga kugenda umanuka gake gake, ariko nabwo murabanza mukanarebana mugahuza nk'agahanga n'utuzuru twenda dukoranaho nyine kumusoma n'akabizu kamwe gutyo ko mugenda mwiyumvanaho mukamwanahoberana utaranamusoma ibindi bintu bikomeye, mukahoberana mukumva ko mukumburanye mukundanye, mukongera noneho mukagenda musomana gake gake. Iyo nsomano iraryoha kuruta uko umuntu aza agahita gusoma. Noneho hari n'igihe umuntu ushobora gusoma ugahita ukandura ugahita ubona nawe nta muda arimo, rimwe na rimwe urajijisha ukanasinzira gato bitewe n'ahantu feeling zakujyanye, noneho ukongera ugakanura ukababwira uti sheri umeze neza, mukaganira. Ni ukuri ko Imana ikamubwiza ukuri. Umuntu uzi gusomana neza, uziko mushobora gusomana byonyine ntimwirirwe munagira ikindi kintu mukora ukishima. Nyine urumva bien sûr iyo mwasomanye hari akantu kaza uba wumva amasantima bimeze nabi utahavuye, niba warifashe utahavuye ndakurahiye. Iyo nsomana imeze gutyo ndakurahiye ntabwo wambwira ngo wahava amahoro, kuko ubwawe ushobora no kwivugira uti yewe reka ngire gutya gahunda zanze pe. Ariko cyane cyane ku mugore n'umugabo nibo nkunda kwibandaho, jya usoma umuntu nabwo ni ibintu utegura, ntabwo ari ibintu uzanga uhita umusoma. Ikindi kintu urumva ngiye kubabwiraho, gusoma umuntu ugomba kubanza kumva neza ko mu kanwa kawe. Nk'ubu ngubu mvuye mu kanya, mvuye hariya muri Simba, mvuye kurya Simba salade, sinzi niba muyizi ngenda ayikunda cyane, ariko reka mabwize ukuri ngewe nayiriye. Numva ni salade ni ibitunguru, urumva biba bigomba kuba biri mu kanwa. Ku buryo nabire tureke n'umugabo wanjye niyo negera undi muntu mba numva ashaka kumva ndi kumuhumurira nabi, ndi komplika mba numva ntagomba kumwegera cyane. Mujye mugira kumva ko nyine ntukigirire ibyizere cyane. Kuba uri mwiza no kuba uhumura neza ni ibintu bibiri bitandukanye. Ntabwo ari umukobwa mwiza se cyangwa umuhungu mwiza anuka, ntabwo ndivuge ngo ahumura nabi anuka. Rero tuvuge nk'ubu ndabizi ko nariye igitunguru, kandi igitunguru uri ko Imana shahu gitinda mu kanwa. Rero ikintu ukora, ngewe umugabo wanjye wabizi twarabiganiriyeho ko ibintu twanga tutagomba kubangamirana. Niba nyine nari ibitunguru ndabanza nkanaye umugabo nshashe nari udutunguru, reka manze njijishe gake gake ntaza kukujena tukabivugana. Cyo nta kintu bitwaye kuruta ukaza kuryama namuvugisha agahita yumva
navuga ati nk'uyu avuye he. Rero ikintu cya mbere umva nshaka nko kwirirwa nariye nka orbit kuko urumva ntabwo ndi mu rugo ngo mpite nibrosa, kandi igitunguru niyo wakwibrosa ku kanya ntabwo bihita bikuvamo. Wapi niba uzi neza kurya igitunguru ngo ugahita wibrosa, ni izina ryawe uzarebe wari igitunguru, ushobora kurara wibrosheje mu gitondo ukumva kiracyakurimo nawe uri kubyumva. Tungurusumu yose inyanya itangaho urugero kuko nge sinayihekenya kandi ni umuti, ariko nyine sha umva nge yarananiye. Urumva tungurusumu n'igitunguru byose ni ibintu bimwe kandi ni byiza. Urumva hari ukuntu ubikunda ntabwo wabivaho. Rero ushobora no kwirirwa wariye utubombo, urumva amasaha ajya kugera wariye utubombo twa coffee. Hari nk'akabombo ngiye nkunda shahu iyo natubuza ahantu ndahangayika, ukamutwa utubombo twa coffee, simbizi wenda wasanga n'izindi wenda korogate zituma ibyo bintu bitazamo, nge nazo nzi, ubwo ninzimenya nzazibabwira. Ukirirwa umeze neza, ukaba wanywa amazi menshi, ukaba wanywa n'akayawurute kari aho ngaho. Ese mwari muzi ko n'ikindi kintu buriya kwirirwa wanyweye amata, urumva tuvuga ngo amata umaze umwanya munini utavuga, ari ukuntu ashobora kuguhumuriza nabi mu kanwa. Umva n'ibyo bintu ujye ubikora, ukirirwa wanyweye amata wenda nta n'ibindi bintu wariye, sha hari ukuntu ushobora kuvugisha umuntu akumva ntabwo yego hanuka, ariko hari ukuntu wumva hataryoshye ku buryo ushobora no gusomana n'umuntu akumva nta santima, sibyo? Rero ikintu ugomba gukora wowe ubwawe ugomba kubanza kwiyumva. Ari ukuntu nge simbizi ukuntu ngewe ndamutse niyumva nabi, ngewe mba numva nyine nabyumva tu, ariko hari abantu wenda batabyumva, ariko nawe ujye ugerageza wike uvuga ati nubwo wenda ntari kubyumva reka ndeke. Uzi ko ngewe ko kunanga kuba nanga umuntu wanukira mu kanwa, niyo defo ya mbere nanga, urumva? Rero nanga n'umuntu nanjye nanga umuntu wanukira, urumva? Ikindi nanga umuntu nanjye nanukira. Rero kubera kwikomplika, urumva, mba nshaka no mu gitondo iyo mbyutse n'ukuri kw'Imana uziko nahita mvugisha umugabo wanjye nihuse cyane, nari nk'ukuntu mvugisha nkahita mubwira nti meze neza. Nyine hari ukuntu uvuga yego ntange kumusubiza munarebana nta kibazo, ariko utarekuye cyane kuko uvuga uti se byaraye bimeze bite, bimeze bite. Uretse ko hari n'umuntu muri we ikunda kugira isuku cyane mu kanwa kawe utabifitemo ibyo bintu byo kunuka. Ntabwo nyine ari ibintu uhora wumva ko ugomba kunuka, gusa ni kwa kundi nyine wanga ko hari nk'ibiryo cyo ko ushobora kura warariwe utibrosheje. Ku bantu bajya, kandi hari abantu benshi bajya barara batibrosheje, shani benshi nimubeshye. Kwibrosa rero umaze kurya ni byiza kubera ko akenshi uriya muhumuro ntago ubyuka. Tuvuga waraye uri imvange, igishyimbo murakizi namwe, uraryamye. Iyo umuntu aryamye aryama afunze umunwa. Rero iyo ubyutse ushobora kuvugisha umuntu agahita yumva ufite umwuka utari mwiza. Rero biba byiza iyo wibroshe akumva umeze neza. Noneho ngiye sinzi impamvu byankukiye mu ngiye nyine mana yanjye n'umugabo wanjye arabizi, yatashye anzanira akayawurute, nkunda yawurute nyine. Ubwo ibintu byose ngiye ubundi bibyibushye ndabikunda, amafiriti, yawurute, ngo ice cream wenge namutuzo nabonye nawe tubinganya, umva nk'akantu nk'ako ngako. Rero hari n'uburyo ki noneho ushobora kuba ufite nk'akabombo wariye kugira ngo umuntu wamushyire muri mood, wenda yiryamiye, wenda se arasinze afite nka telefone ariko nta bindi bintu uri kubona byamuhugije, ushobora no kumuha akabizo nk'ako kabombo ugahita ukamuha. Ako ngako ni akantu keza kuruta uko waza mugahita umubwira ngo niba ngunkunda. None ngiye hari ibindi bintu ntakunda, ngiye simbikunda, reka nkubwize ukuri ngo umuntu tuvugane nko hari nk'ibintu wenda bishobora no gutera santima mwahana, ushobora guhana bomosha ku muntu yaba ari kunywa nk'amata ngo akaba yahaye undi. Bana yanjye ngiye ibyo bintu umva nahita nanakubwira nti uranyishe. Nyine ni byiza kubana n'umuntu ibyo ari byo byose. Ngiye n'umugabo wanjye twarigiye kubana ibintu bimwe na bimwe tubiganiraho, kandi ikindi ko mugenda mutindana, mugenda muganira ku bintu. Na fanta nagaba ni nk'aho umuntu ayirinyweye ngo uyihaye undi, wenda nibe na ka fanta pe, ariko amata iki wenda ibyo ngibyo nta kibazo. Ka fanta ushobora kugaha umuntu udabitewe, ariko nyine ka fanta ko kaba kanaryoshye we ko banza ntaribi. Urumva? So rero gusomana kwiza. Kandi ikindi hari ahantu udashobora tuvuga umufiance wawe muri kumwe ugiye uri kumusoma, muri kwiyambarasa wenda muzoma uri kumusoma
iyo muri kwiyamurasa uri kumusoma ukamusoma no mu gutwi kugira bigende bite mu gutwi so muhafitiye gahunda mu gutwi ko ahantu ahatera santima zitebwo ubwo hari ibindi bintu ushaka mu gutwi mba numva ko abantu bakwiye kwasomana n'abantu babizi neza ko basanga ubwo bakora ibyo bintu kuko hari uburyo ki nabwo kandi usomamo niba uri umugabo n'umugore hari uburyo ki usoma amapana si ngombwa kujya gutwara ururimi nk'umuntu uri gushakishamo uri nko gukuruguturamo wagiyemo wagira ngo uri gushaka ubwuruguto cyangwa umeze nka tishko turi kujya gukora kuri tempa oya na tishko bayikoza ahantu hafi ugomba gukoza akarimi gake gahoro ugahita unavayo ukamera nk'umuntu ugiye kumwongora ugahita unavayo urumva aho ni ku mugore n'umugabo babana bashaka nyine kujya muri ya gahunda ya muzukona nyivuga urumva ya gahunda ya byuka twongere urumva rero icyo gihe ntugasomeshe ururimi rwawe none niba uri umugabo n'umugore si ngombwa ko ururimi rwawe tuvuge wenda hari ukuntu ushishe nko mu ijosi hose ariko wikomeza kurutwara nk'aho wagira ngo warukomeje uri kurutsikamirisha ni akantu gake ni nk'uko intoki buriya intoki iyo ziri gukora ku muntu ni gake ntabwo ugenda ngo ugire ngo ese sheri umeze ute ese waraye ute wiriwe neza ibyo bintu se byagutera santima wowe ahubwo waba uri kuvuga ati nk'uyu nguyu ahazi iki ariko hari uburyo umuntu agukoraho ugahita wumva mana yanjye ugahita wumva wahanura urumva rero ngewe bino bintu ntago ngewe nta bintu mba ndi kuvuga by'urukozasoni nta bintu mba namenshoninze ngo mvuge ngo iri zina iri niri muri abantu bakuru abantu nganira nabo ni bakuru kandi ikindi abantu tuganira turi mu rugendo rwo kubaka niba utubatse uri mu rugendo rwo kubaka sibyo ntago ngema ndi kuganira n'abana nta n'umwana ugira telefone rero impamvu tugira ngo duhugurane ntago bivuze ngo mba no kubagira inama rega bate n'indimi zanyu batazaziruma ugasanga utashye ufite igisebe wari muzima cyangwa se wiriwe mu rugo nturi kurya kandi bari ikintu kibi cyambere ni ugukomere ku rurimi kw'ibintu byose uriye birakubihira uzumva iyo wahiye ururimi umwe nk'icyayi ugashya ku rurimi uhita wumva ibintu byose biri kukubihira so rero ngewe ikintu ndi kubabwira niba uri gusomana usomana gute ese ubitwara gake ntago ari ngombwa iminwa yikomeza uyigagaza iyindi defo abagore tugira wowe urabizi neza ko bana n'umugabo uratashye uricaye uratuje uhitira muri televiziyo mbere yuko ujya mu bindi bintu byose biterwa na gahunda zawe niba warafashe ko woga rimwe ku munsi niba woga mu gitondo nyine ubwo nimugoroba ntiwoge ariko byibuze niba utoga nimugoroba gerageza uhite wambura imyenda yawe ukigera mu rugo ufata akaranjete ngewe ukuntu bigenze iyo nkigera mu rugo simba numva nakwicara nyine nkifite rouge à lèvres burangewe nkunda kwimakiya muzanayibona n'amavideo yanjye menshi labero sina nayikunda ifite ukuntu izanisha utuntu hano tw'umweru iyo wayitindanye ntago nyikunda urumva ikindi ntakunda kuba iminwa yanjye nta kintu isize suko wenda ngo hari ikibaye ubwo nkora nyirya buri kanya nkabura nyigira gutya ntago rombikunda rero ubwo mu gutaha ugafata karanje niba ntako ufite ugafata isabune koga neza mu maso ukabanza ukikura ibyo ukaruhuka nyirumva Byose wambuye imyenda yo irabangama none yo wambaye nka gere so uro tugeze mu rugo itukuramo ibintu byose ntago ntanye ngo ukabizinga uhita ubishira nyine ahantu hari imyenda itameshe ikindi ako nzabibabwiraho hari imyenda itagomba kumeswa buri munsi nk'amapantaro y'amamangazi cyangwa iki uba ugomba guhita ibika niba uzi ko wayambaye ari umuntu mukuru ugomba kwihanagura ubutaha ukayambara kandi gashati kameze neza imyenda y'amangazi ukunda kwimesa kenshi buri munsi irapfa ibyo byo ntago naza kubishira muri iki kiganiro cya nyina panze ariko nzabibabwiraho urumva ukihanagura ku munwa hose ukitawaza niba utajya woga ariko bibaye byiza nyine nk'umudamu mwiza uzi ko aho kugira ngo ntiwoge nijoro wareka koga mu gitondo giye ku giti cyane umva mu gitondo nijoro wararanye n'umugabo umeze neza mu gitondo bw'afazari wakwitawaza ukaya neza ko nanone ubwo nabyo ndumva nazi ukuntu byaba bimeze ugiye mu kazi nanone utozi rero ngiye bibaye byiza nk'abadamu niba uzi ko ufite akazi bibaye byiza jya woga kabiri umuntu ngiye nemerera koga rimwe n'umuntu udafite akazi umuntu wiriwe mu rugo ngiye niriwe mu rugo ntabwo nshobora koga kabiri oya ni ukubyuka mu gitondo
nkitawaza nkabanza nkanywa icyayi ngena niborosa nyuma nabanje no kunywa icyayi nyuma natuje, hanyuma ubwo nkoga ku mugoroba nka saa 11 nkiyogera nkiyicarira nkareba televiziyo cyangwa se telefone yanjye buriya ndayikoresha cyane. Hanyuma rero nawe jya ugerageza, sibyo? Niba byagukundira nibyo, wowe byagukundira, niba bitagukundira wowe bitewe n'amahitamo yawe, nibyo ubona bitakubangamiye sinasa kugutegeka, ariko mba ndi kukugira inama y'ibintu byiza. Rero jya wihanagura ku munwa, ntabwo ari nk'aho umugabo asange iminwa yawe iriho rouge à lèvres aragusama asabirye ngo ni ko kugaragaza se kumukunda ahubwo uri kumutera indwara. Usibye ibintu byose azahora arya. Ibyo ngibyo bikunda kubaho iyo nk'umuhungu afite ifemba n'umukobwa bagahura bakundana agahita amusoma batabanje kujya muri iyo gahunda, ariko ntabwo abagabo babikunda. Ntabwo umugabo akunda kubona ufite ibintu nyine biri mubangamire bituma no gusoma atisanzuye. Niho kuba hari n'amavuta abadamu bisiga akaba yatuma umugabo atamusoma uko bikwiriye, hari ahantu atasoma bitewe nuko ntabwo ari kumva umumuro nko mu ijosi akumva nk'ibivuta biranuka. Hehe umva, hari amavuta ngiye nigeze kugura nanjye nyumvise navuga nti shukwi aya ngaya reka. Hari amavuta cyane noneho ari amavuta muvangisha, ari amavuta nagahumura neza. Simbizi ukuntu bimeze ariko abagabo wenda ntabwo bajya bivuga, ariko ibyo bintu birababangamira. Amavuta mwisiga mujye muyitaho n'ibinashoboka, ahubwo ujye wisiga gikotoro niba nta kintu gutwara nijoro, cyangwa se ntunisige wisige mu gitondo. Ariko akenshi ubundi mu mavuta ya nijoro niyakora. Ahubwo hari ikiganiro ngiye kubazanira cy'amavuta naho kimeze neza, nkabereka uko umuntu yisiga, nkababwira ko n'amazi umuntu agomba koga, ibintu nk'ibyo. Reka ndeke kubibabwira mbibahishire, nimubona handitseho ikiganiro cy'amavuta muzabwire muti hano ho harahiye. Urumva? Kandi ikindi ibintu tuba turi kuvuga ni ukwikunda, kuba abadamu beza babereye ingo zacu. So rero iminwa yawe igomba kuba yoroshye, ntabwo ari ngo uyigagaze. Hari n'ukuntu ihanagura ukabona iracyakomeye, cyangwa uyisiga cyane ifite utuntu dushishutseho, jya ubanza se nk'uyegera nka gutya wumve ko utunwa nyine tubereye unywe nk'agacyayi. Nongeye niba ari ikintu cyiza uzi iyo wanyweye nk'agacyayi, ukunda agacyayi gashyushye, wumva mu kanwa haryoshye, wumva n'utunwa twawe tworoshye, wumva bimeze neza, sibyo? Iminsi yose ntabwo isa, hari igihe umunsi bishobora kuba bimeze neza ejo ntibimere neza, ariko jya ugerageza nawe utume umunsi wawe utakubihira. So nizere ko rero mumeze neza, ndabakunda cyane, mbifuriza ibyiza. Rero jya umenya ko gusomana atari uguhita uhutiraho, ni gake gake, kandi si ngombwa ngo uhite ujyana ururimi rukatisha ibumoso iburyo urwinjizemo hafi mu nkanka, ntabwo ibyo bibaho. So rero ndabakunda cyane, mpora mbifuriza ibyiza, mukomeze mukore subscribe, comment and share. Ibyo ntavuze namwe mubimvugira ubwo ntabyo, ibyo nari mfite ni ibyo ngibyo kuri uyu munsi. Imana ibahe umugisha. Mwabonye ko nasabye, ikigaragara ko rero ngewe ndi gusubira ku gataya kakenda kari karandenze. Akakera mutajyana ngo nakadodesheje, ubu ngubu n'ubutenge bwanaguraga make mu mujyi. Ciao ciao.